Inama y'umunsi. Umwana w'imyaka 8 wari umaze igihe apfushije nyina, ise yaje gushaka undi mugore. Umugabo yaba ari mu rugo akabona umwana we mukase amufashe neza, akagerageza gutungura umugore we agataha mbere y'igihe asanzwe atahira ngo arebe niba koko umwana we mukase amufata neza, ariko yataha kare agasanga umwana we yagiye ku ishuri, agahora yibaza uko azabigenza ngo arebe koko niba urukundo umugore we wa kabiri akunda umwana w'iyo bari kumwe aba arumufitiye n'iyo adahari. Umunsi umwe mu kagoroba aza kubwira umwana we ngo bajyane gutembera kugira ngo amubaze uko mukase amufata. Amugurira amabiswi, amugurira amaji, amugurira ice cream ndetse n'utundi tuntu abana bato mu myaka nk'iyo bakunda. Bageze aho bagera aramubaza ati: "Mwana wanjye, urabizi ko ngukunda, ndagusabye umbwize ukuri." Umwana nawe ati: "Ndakubwiza ukuri, papa." Ise aramubaza ati: "Ubona ari irihe tandukaniro riri hagati ya mama wawe na mukaso?" Umwana ati: "Papa, rirahari cyane." Ise ati: "Ubona ari irihe?" Umwana ati: "Mama yari umubeshyi, ariko mukadata avugisha ukuri." Ise yumvise ayo magambo y'umwana biramutangaza, ati: "Ko nzi ko mama wawe yari umunyakuri, ibyo bivuga ushingiye ku ki?" Umwana ati: "Papa, mama wanjye yarabeshyaga." Ati: "Iyo nakubaganaga, mama yarambwiraga ngo ndagukubita, bigasoza ahubwo ari kunyuhagira, akansiga nsekera, akansomagura, nanjye mukora mu misatsi. Naba nazerereye akambwira ngo ntago ari bungaburire, ahubwo bigasoza ari kuntamika. Nubwo yari umubeshyi, ariko numvaga nezerewe kuba ndi kumwe nawe. Nanjye nahoraga mubwira ko mukunda, nkamubwira nti ni umubeshyi, ibyo yambwiye ntabwo ari byo akora. Naho mukadata iyo ambwiye ngo arankubita, si no kunkubita gusa, ahubwo anca n'ibisebe. Yambwira ati nuzerera sinkugaburira, kandi koko akabinyima." Umwana ati: "Papa, reba ibisebe mfite ku kibuno, reba inda yanjye, mperuka kurya ejo bundi. None papa, ndumva rwose aho bigeze nikumburiye mama." Ise yananiwe gucunga amarangamutima ye, agahinda karamurenga, araturika ararira mu maso y'umwana we. Inama y'umunsi. Ababyeyi mugifite amahirwe yo kwirerera abana, mukomeze mubateteshe, kandi namwe mwagize amahirwe make mugapfusha abagore cyangwa abagabo, mujye mufata akanya nubwo kaba k'iminota 5, mwegere abana banyu mubaganirize, mumenye uko abasimbuye abo mwabuze bafasha abana banyu. Amahoro n'umugisha ku bamama mufata mukanarera neza abana mutikuriye mu nda. Ababyeyi kandi namwe mufata abo bana nabi ngo nuko atari abanyu, mwitonde, ejo namwe abanyu mushobora kubasiga bagasigara barerwa nk'uko muri kurera ab'abandi. Oye, si yo yari inama y'umunsi. Ngewe nari Claudette Nsengimana mu kiganiro Tsimbura Nibakwe. Reka tuzasubire ku munsi w'ejo. Imana ikomeze ibarinde. Inyenyeri imurikira rubanda.